Petit, ngwino hano. Uburyo buba bwaraturiye bosizo. Meze bite, petit? Iminsi myinshi walayi. Iminsi myinshi kabisa, petit yawe. Wari warakatiye. Hari utuntu nari ndimo muri Dubai. Bwiganzwa walayi, wagurutse se n'agakurabura akantu gashasha walayi. Ewana. Ibyo by'ino minsi uri kureba. Siga no byarakamiritse, bro, uri kujya gukaka ishakoshi ngo ni wapi, gahunda ni no gufata no ku ngufu. Ahubwo bafitiye deal. Baba petit mukorana bari. Wowe ntabyo uzi. Harimo deal se? Deal ya Sana sana da deal ya danger. Ahantu harimo deal walayi, n'inzara ndiyo. Inzara y'ibihugu byose. Ntabyo uzi walayi, ngende no kubwirirwa muri ino minsi. Baba petit bawe barize. Reka nkoreshe nyine ikintu mbahamagare. Bahamagare mbarangira akazi. Yo chabari chabari. Egenge. Ya. Ebana niga zanjye. Yola. Tumaze iminsi twararaburijwe. Imihanda yaragoranye. Ariko man, urareba iki gipeti man, ukuntu twagiye kwambura wa mujama man, kikazana ibintu by'urusaku man, kigatuma baturaburiza man. Twakoraga n'abantu tutashyizemo urugero, ariko ubu munsi njye ninza ndahita mufata nk'uyu, njye nahita mwifatira gutya. Oya, ntabwo ari gucyo bamburaga sha. Bagiye kumfatiraho furi wallahi. Nahita nkwereka ukuntu twabikora, ariko wowe wambura. Bambura abo Babiloni. Wowe wambura Babiloni urahubuka. Uvuye mu Wowe cyaro. ndambura we, wowe ndambura we, ndazana ikariso nyizanye nta kibazo. Mani rero. Yambariye ikariso inyuma wa. Ji ewana bosi, urahizi dufitanye amasezerano, yarayadutumye ariko nta kintu twaraye tumugejeje kuko ntacyo twabonye. Uyu munsi rero mufunge kamayi, umuntu turi bwambure uyu munsi wa none. Ntabwo yaduciye. Ewana tumwambure, tumwambuye man, umuburana ikintu umusiga hari indembe mubisoze man wayigenge. Mumeze gute se? Poa man. Ushobora wameze neza se wa Neza man. Siko boss yari kubataka nyine. Imana ndaka. Ikiraka ni hapana walayi, none vuba vuba gucomora ibyano n'ibyararakaye. Biri niga man, iri kuba ku matamanza twijya duhereza ku kantu ngo tumanze dufate kuri furi umuntu acome, ahubwo uri kuzana ibintu by'ibibazo man. Man, icyo kiraka harimo ikintu se? Umva walayi, nose uri kumva warabukwa. Umuntu araca ubugari nijoro. Badanje ni n'ibikobwa gusa. Allah, akazi karabonetse ndakasi. Karabonetse. Kurya ubugari uyu munsi. Oje, umva man, tugende. Yesu man, ngo giteye gute? Mwiza pe, wowe ni icyana gusa, wowe birimo boss arambye uti nimbagereho. Rero namwe arajya kuribura kuko ibyano no binafite na nyaki washatse wanakora. Kimwe ndazanye itwaye ku buryo umuntu araca ubugari nimugoroba. Ubugari ahubwo inkunga. Bosi wawe mana barekura mana, tatuza aduhereza umuzigo, azi yuko turahita tuwuzana tukamugeza fresh, aduhereza yacu twigendera. Njye mbwiriwe gatatu umva. Okay, tugende rero, tugende man. Tucomoke man, tucomoke man. Akaba yakaduhaye neza kugira gusa izo njyewe nabazanye urukumva. Wabazanye se? Ninizezwa none nongeye nabigeze mu Boss boss. Boss boss. Meze bite, boss? Petit yawe. Ariko uri boss w'inzobe bite, boss? Meze bite, petit yawe? Wakuwa nzuri boss, unaliwa. Umva. Bafite akazi, petit yangu. Utari tayari karimo amafaranga. Mufite ububasha mu gukora ako kazi ngiye kubahereza se? Nawe nakugaragaza wewe tumaze tubwirwa ntabwo urarabura kizi. Buri wumva afite akazi. Kandi iyo deal niza gucamo twese turagabana turinganye. Ko njye nambuye n'umuzungu. Urabizi neza. Turi kuzana ni abazungu Ewana. mwa muraramwa. Ko ndi kubona wowe utabibasha. Ubushobora buri kunywa aka kantu. Ni mubi cyane, ni metere man. Uri kunywa aka kantu Yewe, Okay. reka mubwire Okay, ibigwi mucishe make, mucishe make. bakanafata no ku ngufu. Ucishe make. Gifite ibibuno. Umva deal mbafitiye. Deal mbafitiye iri, murabona ko twakubiswe muri iyi minsi, nta kazi turi kubona. Ariko aka kadeal nari mbonye hariya ku mihanda. Murabwiwe gatatu keneye ko ni akane yizana. Petit yangu, genda gake weho, akazi karaboneka wiwe. Kaboneka ryari? Suzi ko njye nawe turi kumwe tu, akazi kaboneka ze, petit yangu. Keneye ko Reka duhereze akazi man. Rasa ku ngingo. Noneho mutege amatwi mbabwire gahunda dufite. Hariya ku mihanda hari ababebi bagenda babunza amashakoshi bafite amafaranga, njye narabanje kubanika neza. None rero njye ibyo byose nagiye mbyitaho, urukumva icyo mugiye gukora ni ukugenda mubapapuza ayo mashakoshi mukayanzanira, ubundi nkazagira umugabane wanyu mbahereza. Kungukira herera. Murabyumva gute? Urazaduhangaye. Nzabaha 10%. Ko nawe ujya ubarira na polisi iri 10% amaso. Man, 30%. Oya, 10%. 10%. 25% ntabwo murayafata. Ijana man, tujye gukora. 50 kuri 50, ariko 30% wewe. 50 kuri 50. Ese ni makeya gute, bro? Ni makeya. 5%. Ariko mwibuke ko ari njye boss wanyu. None se ubu ngubu mumaze igihe kingana iki hariya mutari? 25 se turabaye. Ntabwo tukura iyo kabutura hano umuntu yayikuramo ngo bya boss. 30% twaba tubonyemo abayede. Okay, ntari 30%. Kumva noneho waraye munsi. Mbahaye iminsi ibiri. Iminsi ibiri. Ariko nashaka badukubisa avance. Ariko boss menye ikimaro cy'umuntu aradukubita avance tumuzaniye umuzigo. Wallahi ntabwo turacumba. Nta gabiri ufite aho ngaho. Nta kabiri wape wana mugende mugende. Umuntu kaba atabirimo neza atacomye. Ntaganzwa urukumva. Oya, ibyo ngibyo ni ibibarangaza amatabi muzaza muyanywa. Mukore akazi mukore mutikoreshe peti yangu. Nari patro. Mucyo. Ubyiteho neza kugira ngo tuze turi. Ahubwo wumva gahunda mfite. Kiriya kibire ntabwo ndi kukizera urukumva. Ngomba kukincungira kuko kiriya gishobora kunkoraho. Ciao. Chai! Nagufata mwese kuvuga ngo uri mashyamba ni byiza. Mama telefone yanjye. Nanjye nzongera guhamagara umusore wanjye gusa. Iceceke ntabwo sinari nakibujije. Noneho mbere aranyica yari yantumye kurangura. Kajyana cya gikapu barakijyanye. Barakijyanye. Natwe twenda twari tuvuye kugura twese baradutwaye mama we. Mana we, abajura nawe. Bino bintu ntabwo biba. Ko muri turira ko mwicara mukaba biratwambuye. Niba bibyeba muri n'ibigoryi muri kwinjira muri mwiza bagomba kujya nyita. Mama barera, mama barera. Ngwino kabisa. Nyina watumye mwabizanye. Reka amagambo mani bari kuduhiga mani ahubwo nawe utari wakanje ngaho mani. Bahamagare wowe iyo phone peti uzi kuyigurisha. Kuko vena ari mikiro. Isi ikibazo aka telefone karati. Hano? Yes, muze boss yaje kabisa. Eh, turi kumwe aha muri aka gashamba mani. Turabona mirasi. Polisi ndirabafata se. Samuze. Mbere na irasiyo boss. Irasiyo nyine ry'umuntu. Nyine meza n'ibyo. Harimo amadora peti utageraho n'ibyiki hano ni ugupasura harimo idora. Ibyo mwagiye kwiba ndabizi. Nisanga nabi ni amadorari. Mane niga ntago babafasha hano peti bino. Utari wakanje. Mushire kuzanamo ibyayi kamandiri bya Umoja. Kamandiri Umoja ni waneza. Dore bya Umoja wallahi. Umoja. Boro ni bori kisano wabyongorera. Reka mbanze ndebe ibyo mwazanye kari sawa nyine. Reba kino kintu. Ura mupira warawuzi. Amadorari 5. Igikapu cyuzuye imyenda ndakase. Mushire mu mazi. Ariko wallahi ntabwo muzi ko bafande bari hari inyuma. Aho peti ishura vuba. Twishyuruke mani tujya gatigita. Twishyure kabisa. Kubona bino bikamambira bitajyamo. Mwahagurutse mwe mugiye mana murakabana mani mwe mugiye mwacomoka mwe. Ura mwicara mwe umuntu ari ku muhigo. N'agasuzuguro kenshi wewe ntabwo ukashoboye. Bose waduhaye ibiceri. Harya ngo twavuganye angahe? 30% pe. 30%. Nawe nabwo ni no kuduhenda. 30% kabisa. Agashati kanakubera. Agashati wanambara ambara. Agashati nubwo kagaragara agatariyani nk'abantu bajya gusenga, kandi gusenga ntabwo ari ibyacu. Agatariyani aka ngaka ntacyo kaba kamaze, ariko ntarebe reka mbe nkashyize hano ku bitugu. Mwereze mani vuba vuba. Bahereze. Bahereze ibiceri ari. Sindi boss wanyu sindi wanyu nyine ibiceri nyine. Hano hari ibishi. Ahubwo mumbe byiruta. Polisi. Ntabwo wabisiga. Murekere. Urimo satani. Ntabwo ari gusa. Allo. Ako wowe wazajya wishyura wana kandi ngiye ningufataho uzatuma ibintu twakuzaniye byose, igikapu cyuzuye imyenda, icyo gikapu cyuzuye amafaranga kirihe mangera uraducikira hera kirihe ko mwigirishwa ngo muri kwambara amafaranga bagenda umugesera oya mumbabare mbabwire ukuntu bimeze. Aho iyi telefone uri kubika yanjye mwibye, telefone yanjye ngewe yanjye mwibye inkweto uri kubona tutambaye ibirenge, urajya kutwereka ahantu ho mwabashe. Basi mureke kunguramo inkweto ngende mbereke. Nako gapira kuramo ishati yanjye ni mwambereze isapo yanjye, kuramo iyo sapo, mwambereze isapo yanjye nuko mukuremo kutari kunyura, gende utwereka ahantu imyenda yacu. Urabizana ntubizana cyangwa duhamagare kano kanya. Reka mbabwire ukuntu bigiye kugenda. Yewe rero turabazi ntabwo ndiruka mureke mbasobanurire. Nimwe mwiba duhereza ntabwo duhereza. Urabona cyangwa twari kumwe n'ababahungu ari yacu ibintu kiri kuvugishwa kandi uri inkweto wankubise uri kuzigura kuno shagura koko mwambabarira koko mwambabarira koko ibintu byanyu birahari birihe reba ko twambaye ibirenge abakobwa bangana na basi mureke nge kubereka uzamarira twarize nawe ugomba kumanza wayarira. Ayiwe mana we mwareka ngajya kubereka aho se muri kunshaka ako se muri kunshaka ko mushaka kwereka cyatuku basi mureke nge kuhabereka tugende haguruka mufate taducika mufate umukomeze zamuka tuzamuke Alex nandi batwamburiye twemere ni hari niho twabisize we ni hari aruguru ugende buhoro kandi utaducika. Ese koko mwambabarira murebe navuye n'igisebe dore ukuntu mwanange ibi ni ibiki mwambabarira koko muri ko ukuntu mwangize naguze abagesera b'abakobwa umva utazi murera mureke tugende ngenge kumubereka kabisa tugende nakubabariye ntabwo nibaza rwose nge niba uri umugabo niba uri umusore njye nakuburiye tugende nimundije izo nkweto kugira ngo boss atabona muncoreye aho yicaye cyangwa ahari akirukanga Alliance tumwizere. Ubwo se nagushaka kudutorokara ukuntu tugiye kubigenza ndagenda mbifatishije neza boss akundaga indayi urukumva aragira ngo ni udukobwa twiza turi indayi muri indayi nyine aragira ngo ni udukobwa twiza ariko siko ari byo iki nicyo gitekerezo mu ndije akira n'agasapo kawe ubukambaye atabikeye urukumva ngewe iwacu ni ikibungo ni ukukurogesha ibyo biguru nubwo natate nawe ari umukene ariko ntabwo twaburayo noneho rero reka nse tugende kugenda mbafashe gutya turi kuganira neza muri no guseka niba ari kwivugisha ibyo umufate nawe nyine nta kibazo muri muzajye mumva ukuntu bigiye kugenda muzajye murambwira ngo rwose tumutujyanire arahita abyumva vuba ndagufata mu kaboko Ine bosi wawe bashize none nzani ibyanaga ngaba se ngaba bata kabisa ibyana byande ibyana byande babi kuramo bakurutse ntabwo wigeze utwishyura wewe utume tujya kwiba ngo uratwishyura ndutwishyure ariko mwibuke ko mu bimwabyo byose ibyo ntabwo bindeba ingoni zo ngubi hano uri gutera ndimu Mumukure byose. Mumukure Kuramo. Mureke twumvikane. Mumukuremo. N'ipantaro ntabwo turayigusigira. Ndago afungaga umutwe. Nureba nabi na boxer turayigukuramo. Afungaga umutwe mu bimukure. Twumvikane ibiki? Mureke Abantu bose Mufashe mukuremo ishati. Afungaga umutwe mumukure. Mureke Afungaga twumvikane umutwe. nyine, mureke twumvikane. Ni gutyo Rero birangiye rero muyikuyemo. Mureke twumvikane. Mumukure. Umva byose mumukure. Byinshi bitangaza ko azaduhereza amafaranga yacu mbere yaduha. Mumukure n'ipantaro. N'ipantaro umva haguruka neza witonze. Niba udashaka gukubita cyangwa niba udashaka kujya gukura sara mezi inkoni hariya. Mumukure cyangwa bagukubite iyo nzobe ihindura. Telefone yanjye iri he? Telefone yanjye iri he? Bagukubite iyo nzobe yawe. Telefone zanyu se njye nigeze nzibona njye. Telefone yanjye iri he? Umva madamaze, byose ni wowe ubifite. Byose ni wowe ubifite. Ibintu byose bicyarimo. Byose ni wowe ubifite. Twumvikane nyine, twumvikane. Byose Mwese ibyanyu ntimubibonye, Imana yagutabaye ntabwo byose ni wowe ubifite. kuko iyo ubigurishije aho njyumve nzaguterereza barabarara Ibintu ntari kugukorera inzu nkangu. bazakwica. Urahaguruka ukuremo iyo pantaro ntabwo urahaguruka. Barabarara none cyangwa twebwe tuyikwikure. Cyangwa twe tuyikwikure. Aya sha mujya mureka. Ujya turakwitira abitari kwivugisha n'amagambo menshi. Zana hano mpamagare kuri polisi nimba kari kuzana umugore. Iki? Ngiye guhamagara kuri polisi. Turi wakura niki gitelefone gikuremo ariko. Dore na cya kindi cyanyweyemo inkweto. Ariko ndagiye hakureka tubisubiremo kino gishenzi. Nawe kigeze kitwishyura urukumva. Mukuremo rero. Nimba mukoresheje bakuramo. Ahubwo ubwo ryari ukubuzana kuri. Fungura uwo mukandara cyangwa twebwe utari wakuramo Wahaguruka ugakuramo we. Ntabwo mwanywa ipantaro yanjye. Ko nta soni mugira mwe. Isoni ziriho. Cyangwa wewe nawe wanzerereze. Ubabarire abakobwa nkawe. Kugira ngo ndenda kumena. Byanda kwa hano. Hano hano hari imigeri. Hano hari imigeri. Ariko rwana. Mureke gukora bajya kuri polisi wewe. Mureke gukora Ni igisambo cyamuhaye. Nagakandara ntugasigaye.